bonere umveze neza cyane umunywanyi haraga story njya mwibukiraho burya iyo tugiye kuganira twinjira no mu story twakira ukiza mu isonga ni iki cyagutunguye nyiza mu isonga bwa mbere no kwiyarurira nawe urabona benshi bo mu cyaro no musangirira hamwe rero rero nyiza buri muntu akarwanira yarura ibyo ashoboye abantu bakarura hafi gupfa amanyamushyiraho ibihaza utikuraho ibintu byose bonere ikindi tukwibukiraho wagiye mu misiri wabwiye ati ngiye penalite ebyiri ndazikuramo wari ubyizeye n'iki wabwiye ati mutere izindi ndazitsinze z'abazamu nyine yagira ariko ngiye ebyiri ndazikuramo muri penalite eshanu si ubu waburamo penalite byibuze imwe cyangwa ebyiri ufite abakinnyi bazi gutera uragerageza nyine muri penalite akenshi ni umuzamufasha rero biriya byabaye mu misiri nari nabikoze mu isonga tugira kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro twese twaranganyaga amace gusa tu kuri penaliti ukazikuramo ariko no muri tize muranda tuwenti batisita arabibabwiraga tu bavanywe mwige gutera neza gusa mbonera arabizi tukazazi kudukuriramo ari amatoroshi se bagukubise mu maso wararebaga ku buryo wikaruma wapfa ubukwepana nayo buri kanya kandi umuntu ugutunga ntabwo uba umuza yari hejuru cyane kubera ziriya sitade aba ari nini hajya wuriye indege bwa mbere ryari boni muri eyateri rayizingi sitade naringiye kumwitiranya na savi ariko n'uyu dimitiri payi ntuzayo ntarya n'indege mustafa ngo buriye indege ngo bagere za afurika ngo mustafa aranyanyagira ku kibuga cy'indege ubona ko ari icyongereza cyane savi akabwira mustafa atari ko soza igiswahili atongera iswahili ubona ngizi nari mwitiranyije na boneri boneri twamwakiriye bone amakuru ki rero boneri reka mbanze mera aho ngaho boneri ameze ate boneri utandukanye n'ikipe ya Rayon Sports ni boneri uba uri kubarizwa mu buhe buzima ufite ikihe cyerekezo reka mbanze mera aho mbere yuko tujya no mu byo ubayemo muri Rayon Sports n'iyo Rayon Sports ukagira icyo ukibwiraho ukuntu umeze ubu ngubu nta kibazo amasezerano yanjye yararangiye nyine natandukanye na Rayon Sports navuga ko ari ugutandukana na kuko si yanyirukanye cyangwa ikintu ko nari imaze kurangiza amasezerano yabo y'imyaka itatu ubwo nyine iyo amasezerano arangiye ikipe ntikwegere urumva ko hari ibyo bita ikigukeneyeho nibereye mu rugo ndi gukora imyitozo yanjye ku giti cyanjye n'aka karushanwa k'agaciro turimo wowe wumvaga ugifite inyota yo kuba wagira icyo uyisavinga ariko rimwe na rimwe nyine biba bigoye rega kumara mu kipe imyaka itatu ntabwo biba byoroshye kandi gukina ikipe y'igitutu sezo ya mbere ya kabiri urabizi amakipe makuru buri mwaka barirukana bakabwiri baramaremo n'amezi harya niba babwiye kabwiri ngo yewe bawe bo mundebere mbonere burya ngo aratangaza ko mbonere burya n'uyu tamaraza yarabate tisi uku kabwiri yaje se ubwa mbere uziba muzana se wabwiraga tamakisi ngo noneho twazanye agace uzongera kujyamo niko batanyomba bavuga buri munsi gutyo nyine ataranaza ariko kuko twamubonaga ku mafoto bwa mbere uyu muzamu bazanye kari mugufi ngewe ukiza nkupinga nyikubona cyangwa akumira nyikubona ngewe nkukomeza none se bone ntabwo wari wagize ibona shamiru bate ko yagiye anyura mu makipe akina nawe aranakina nyahubanya muri kigali yakinnye muri esi kigali ko uriya pafomingaga se na tamari kuki utamvuga buti wenda hari batinda wenda ukabimenyera ukabifata ko umunyezamu mugufi ashobora kurinda bikaba akenshi izamu rigezweho ubu ngubu noneho byose basigaye babirebaho taye ukuntu ukina ukuntu uvuga nyine ibyo byose mu zamu noneho bisigaye bitandukanye bikonta bisigaye bikonta umupira ugezweho cyane kabwirize wowe bamuzana njye ni cyane kabwirize wowe bamuzana ntarengwa bimeze gute we
mu sisteme yanyu bari bumuzanye nk'umuntu uje mwese mwamwumvaga muti mwamubonye muti urumva bitewe n'ikipe yari aturutsemo n'iyajemo urumva ko wenda kuva muri yangu uje muri reyo n'ikipe z'abafana ariko ntago ziri ku rwego rumwe n'ubu ngubu wumvaga nyine umuzamu uvuye hariya mu kipe ikomeye impamvu avuye ni uko adakina buriya ashaka kuza hano gukina ubwo rero transferi nyine ubundi gutungura ukiyumva ibindi byose ukabisobanukirwa muri mu kibuga bamushyize mu kibuga hanyuma bonuti rero imyaka itatu bigoye ku mukinnyi ariko abantu baribaza bati boneri yasoje sezo ishize yari iherutse ubwo reka yabanje utwarana igikombe cy'amahoro na Rayon Sport ari we muzamu wa mbere utangira kampeni y'uyu mwaka boneri rwose ari we muzamu wa mbere haza umutoza Zerifani boneri yatakaje umwanya gute muri Rayon Sport abantu bati boneri yari afite igikundiro abareyo batitumugumane yarangije amasezo bati yarazi no kumuha yari afite ishyaka mu kibuga komunikasiyo n'abakinnyi ikipe itakaze yose Jean Fidele yaguhaga n'agahimbaza musiki ni byinshi byagenze bite kugira ngo boneri atakaze umwanya urumva nyine iriya shampiyona irangira dutwaye kiriya gikombe cy'amahoro urumva ko nari mfite confidence ko umuntu wese bazazana hari icyo azasanga njye narakoze kizamvugira nyine kugira ngo njye mu kibuga nyine bisaba no gukora nyine kuko ntabwo watwarana igikombe n'ikipe ngo nibajya gutora batore babandi bashya kandi hari ababanje gutwara icyo gikombe urumva rero Zerifani yarabanje arabyubaha kwanza abinshyira mu kibuga ibyabaye nyine rimwe na rimwe hari igihe umuntu rimwe na rimwe yivangira ariko byarashize turakomeza mu kibuga ubwo leturu yatangira ubwo wivangira ni Zerifani cyangwa uravuga wowe na Zerifani yarakoroganaga hari igihe umuntu wenda aba afite wenda imico ku giti cye ariko hari igihe ahura n'undi noneho ubisembura kurushaho yakoroganaga gute bone wenda kugira ngo abafana babyumve ahubwo se hari umukinnyi n'umwe batashwanye ko ari njye byagaragaye cyane ahubwo kubera ko byabereye kuri match ariko buri tize zose yasereraga n'umuntu twagombaga gutaha muri bisi tuvuga uwo basereye tutumusereza uyu munsi ni wowe none ubu wumva kuki mwebwe mutamumenyereye harya maci asukari kupe se wayikinnye yego kuki mutamumenyereye apangurura abonye imipira ikomeye umunsi apeli yarabatatse byo kuki utavuze uti rero uyu muntu reka mwiyadapteho ngerageze nubwo wenda nzi ko nanjye bigoye ariko namubonye afite imico igoye ariko reka ngerageze kwihangana ibyo byose byabaye nyuma ya iraksiyo yabaye nyine nibwo twaganiriye na nyuma ya maci yahise ampamagara kuri telefone rero arambwira rero boneri ukuntu ngiye nkubona yego ukunda gutsinda kandi nanjye nkunda gutsinda urumva rero niba ari umugani yanciriye na nkuba ebyiri mu kirere niba nshaka njyewe nimba nzamutse wowe ugomba kumanuka uko byagenda kose wowe ugomba kumanuka ugatuza ibindi ukazajya ubimbwira nyuma ariko njyewe ikintu cya mbere nanga sinkunda umuntu umvugiramo mu bantu umutoza bikubwira rero niyo mpamvu yambwiye uti wari uri muri forume twari tumaze gukina nka match eshatu wari uri muri forume ariko match ya kane kugira ngo ureke ko ndi umutoza uricara zongera kugaruka no kuri lisite maci ikurikiye yari maci ya gorira twari tugezeho tunganya 0-0 maci ikurikiye ayamagaje nibwo yari yangabiye mu kibuga byabaye nyine kumumenyera byabaye nyuma uza gutakaza umwanya gute noneho kuri wowe Zerifani yaza kuhaguma harya maci mwapfuye maci ya nuza Rayon Sport yandi ya nuza ya gasogi ariko na Rayon Day mwari mwashwanye igitego bagutsindiye kuri Rayon Day njyandi mwakiriye ntabwo ari boneri ntabwo ni koca Francis aho ni hari ingingo watoza kuri Rayon Day nasimbuye twakinnye na Vitaro nasimbuye Tamari niwe wari wabanje nasimbuye Tamari na igihe Tamari nawe byagoranaga bakavuga bati yeye dore tuzabona bita urumva akantu mbonera avuze ngo niho mfatira umwanya hariya niho nafatira umwanya mu bakinnyi rero umunyezamu kuri we ni bibi ariko ku muntu w'umusimbura bari amahirwe ye kugira ngo porofite nawe ajyemo yerekana ibyo uza gutakaza umwanya
nzagutakaza umwanya bibaho kuko muri reyo ikintu cya mbere kigoranye cya mbere ni ukuba titirere muri reyo uri umuzamu kuko urabizi hari igihe utsindisha ariko iyo utsindishije kubera pureshi y'abafana si utsindisha ubishaka ni uko utsindwa ku bose babaho bibaho kuri bose ku isi ariko kuzamu noneho muri reyo hari igihe utsindisha byakugwiririye nk'uwo munsi ari abafana ari komite byose bigashaka gucarenjinga koci koci rero mu kwikura muri cya cyuho ahita ahindura atiriwe umunyezamu urabona ko muri arena atangiye nyina Adolphe ajyamo nawe arenzaga imikino itatu cyangwa ine Adolphe avamo ajyamo Tamari Tamari rero mu kwisubiza umwanya ni cyagere turi itangira batinda kugaruka nubwo nari natangiranye na match ya Gasogi nanone badutsinda bibiri kimwe nanone iriya match niho nari nafatiyeho mitangira nyine bya bibazo by'umudamu bisa nkaho mbihagaritse nsanga byatize mba mbiretseho gatoya nyine nkajya rimwe na rimwe igihe byagabanutse nyine nawe umwitaho nawe umusigira mpaka shampiyona irarangira nyine nagiye mpura n'ibibazo bya famiye bya hatari imisezo ni ukuvuga ngo wewe wemera ko ibiriya bibazo bya famiye aribyo byatumye umwanya usa n'uwubuze bikagera naho nyine batekereza no kuzana uriya munyezamu wundi kadimendiyaye akenshi ariko no kumuzana kwe ni ukubera ko Tamari n'ubundi baramuhamagaraga nyine wari usigaye wenyine umunyezamu Adolphe aragiye yagiye bagomba gushaka undi munyezamu wa kabiri ntabwo bagomba gushyira mu jiniyoro kandi nawe ufite biriya bibazo nyine bituma utaboneka ku nzara na rimwe kandi umenye ko iriya match uzi kuyikina kuko bari na wa mutoza w'abagande w'umugande w'abazamu nawe samu bahise bamwirukana samu kandi samu bamaze mu kwezi twikoresha iriya match rero nyikina ya Gasogi na nayo ikinye neza nk'umuntu ufite tize kandi ntazo mperuka kwa kwirwanaho nyine nk'umuntu ufite impano ikintu azi ariko byari bikomeye ese wa mugabo nibyo byo ntibibafekta kuba baragiye babahinduranyiriza aho abatoza cyane cyane wenda b'abanyezamu cyangwa n'abatoza muri rusange unatubwire no kubatoza bose muri riyo bahanyuze ibyakoze no ku ikipe nibyo nkubwira nyine ku ikipe ikomeye reaction yayo iba ako kanya kandi kaba mbi hari igihe iba mbi ku bakinnyi cyangwa ku batoza nyine kuko ubundi ikipe zose ziburaye cyangwa ahandi tuzi zikomera kubera abakinnyi bamaranye igihe cyangwa se umutoza bamaze kumumenyera hari igihe rero mumarana umutoza n'amezi atatu mumaze kumva sisiteme mumaze kumwumvamo bagahita babahinduriraho mukiri muri shampiyona hakaza undi nawe akaza kandi ahabanya n'ibyo wa undi yari amaze kubigisha biragora cyane tutandukanyije samu na webo narinde wari wazamura ku rwego rwiza samu abagande karite yabo barigisha ntago ari ugutoza ibintu by'ako kanya arakwigisha ikintu nabonye cyategura samu we kubera ko yari na mukuru yateguraga mu mutwe cyane ariko koca webo nyine aba yumva ko kugira ukina izamu neza ari imyitozo myinshi ugakora cyane nyine webo arakoresha cyane kuri icyo rero ni dasa yarakubajije cy'abatoza bakuru tubwire ntabwo byafekisi ikipe ya Rayon Sports nk'amwe nk'umukinnyi wabirimo haje Selifani haza Wade uyu munsi hari Julien Mete ntabwo ibyo bintu byabagunze cyane ku batoza bakuru unatubwira iti itandukaniro ryari iringiri reka njye nkubwire ku byanjye ku giti cyanjye uko nabibonaga njye ndi muri siporo twakinnye na Rayon Sports i Bugesera tuyitsinda ibitego bitatu kimwe cyagiye cya covid siporo ibiya gatatu turi kumwe na Gatera icyo gihe rero match yararangiye koca Batista niwe wababwiye uti mwayiriya kipe yadutsinze nabonyemo abakinnyi batatu baragira icyo badufasha hano aramvuga avuga n'undi bita kantera muzi fredi avuga na sadiki suri abo niwe yari yatanze barambwira ariko biraterwa n'umutoza turi buzane nawe aba ari bushakemo yego nibwo bazanaga masudi rero bihuza na koca batista ko yari yanshatse
yari yantoranyije na Masudi nawe aranze nyine muri AS Kigali twarakoranye arababwira ati ngiye muri abo bakinnyi bose nahitamo Boniheri niwe wenyine niba nta n'amafaranga ahari mushaka ukuntu mwamwishyuye Espoir waba yicaye ategereje yacu rero mu kuza muri Rayon naje nzanywe na coach Masista Masudi yakurangiwe na Batista yego rero mu kwagira naje nziko nje gukina kuko n'ubundi nari mvuye muri Espoir nyina ntago niyumvisha gute baransanzemo baranyicaza deja nasanze ari abasimbura kandi ntago ikipe yashaka umunyezamu ifite abandi ngo wumve ko utajije gukina wasanze badofe n'abashunga nibo nasanze rero Masudi rezilita ntago zagenze neza bahita bamuhindura babazanye patch yabo pacho rero na ruhare yagize mukunzana naganzi na yaje asanga ari byahindi byo guhinduranya umuzamu yasanzemo Adolphe niwe bahise bakomezanya shampiyona hanaje kwizera ahubwo haje kwizera rimwe na rimwe nawe hakazamo ibibazo Adolphe niwe wari uri gukina ndakeka ariko se mucyo mu jambo umutoza w'abanyezamu nta ruhare agira ngo ngo avuga ati nyamara wa mutoza w'ukorana uyu ni ukina niwe mbona wenda ufite ufite karite zikwiriye ibyo mutoza ni uri kubyumva reka reka muri rero ntabwo ari gutyo mutoza mukuru niwe wihitiramo umuzamu kino ko hari igihe koca w'abazamu mwegera ukamubaza se koca ubu ngubu ngiye none uranziza ikigo nakina sitizi zawe nzikora nabi ntabwo meze neza agahita akubwira ati koca njye mba namuhaye raporo niwe wari ugikomeza kuri icyo cyo guhindagura abatoza urabona mu mwaka umwe bahinduye babiri muri sezo yanjye ya mbere bazanye Masudi bazanye patch yaho tugiye gutangira indi sezo ya kabiri kuri Vipers ndabyibuka koca Francis yaradutozaga nyine icyo gihe hari ingingo ariko bari kumubwira uti abana uwo muzamu w'umunyamahanga ushaka kuko yari yavuze imyanya akeneye namubwira ati weho ibande kuba imbere mu Rwanda ho birasanzwe ni kimwe bibiri kandi biragoye ko ikipe ya Rayon itsinda ibitego birenze bibiri shaka abatsinda ibitego aba ibisanzwe mu Rwanda inyuma waba wakomeye bya hatari rero cya gitego bansinze kuri Vipers cya gitego nicyo cyatumye bamushyiraho pressure bamubwira ati noneho wazana umunyamahanga cyangwa undi muzamu urabona ko muzamu hari ikibazo ibyo rero nibyo byaneye gukora paka sezo yose igiye kurangira ko nicaye imikino 25 ya shampiyona nongeye gukina 5 ya nyuma mpita nkomereza nibwo bagendaga bakaba n'igikombe cy'amahoro bakambwira ariko bakabwiye noneho oya hana abandi amahirwe njye sinavaga kuri bench ya Rayon umwe yajyaga muri tribune akaza akina njye ndacyari kuri bench niba ari kabwira ugarutse gukina Adolphe aragenda njye ngomekoreragaho nibyo ariko ndihangana ko umupira buriya bisaba no kwihangana n'uca ikinege ko rimwe na rimwe ntabwo bigenda uko ubishaka wowe nibwo nicaye ku mukino wa 20 nibwo nakinnye ku mukino wa 26 nyine imikino ine n'igikombe cy'amahoro nyine nyikomerezaho noneho nzi ko kubera ko nari maze gutwara igikombe cy'amahoro numvaga ko wenda hari tugiye gusohoka turi busohokane n'umutoza twagitwaranye biri bunyorohere gukomezanya n'ikipe amasezerano shampiyona irangiye numva ngo koca yagiye bazanye undi rero yaje aza mwese mungana zero nawe atwaye igikombe na utaragitwaye mwese nyine abarebe ujyanye na sisiteme y'ako kanya ntiwahita ashyiramo zerefani rero we na mbere yaho sere yatubwiye uti ngewe ninajya mu matsinda ni kuko nicyo kinzanye ninayajyamo nzahita nigendera na mbere yaho sere yarabitubwiye cyane nyuma y'iriya match ya Bengazi twumva ngo nawe aragiye noneho hasigaye uwo yazanye uwo yazanye n'ubundi arakorera mu kwa kibye ba bakinnyi yicazaga niwo koca yicazaga wasigaye abakinaga nibo bakinaga ntacyahindutse noneho nawe aratsindwa
batamusezerera bazana uyu nguyu mu Julien Mete. Kocha we wapi kabisa, ntabwo njye twahuje kocha kubera ibyo bibazo yavuga ati mukinyi ako si umuzamu we ameze gutaraza uyu munsi. Kuryo bibazo nyine bwo kutabonetse ibiri aravuga ati uyu nguyu ntabwo ari seriye. Nubwo yanyicazaga nyine ariko ntabwo wajya kumusobanuriraga ibibazo byawe kandi nawe ari ku gitutu cy'uko ashaka resiliti. Nibyo rero umubona ute se wabonye cyangwa no muri groupe mwamufata mu mutoza ubona uvuze uko ikipe kuva wahagera ihinduye abatoza benshi wenda uyivuyemo batandatu mu myaka itatu ubwo wenda ni ku mpuzandengo ni babiri buri sezo ubibona ari umutoza uzaharamba umubona gute yego uyivuyemo ariko ntekereza ko mwabanye n'ikipe neza ntuyivuyemo nabi mu mutoza wabwira inama Rayon Sports ko bagumana imikorere njye nabonye ntabwo wenda ni kuri njyewe sinzi uko n'abakinnyi twaraganiraga bose ikintu cya mbere koca kwanza kuri teori yabikumvisha ukabyumva ariko ibyo byose abatoza benshi barabizi kukumvisha iby'umupira icyatuma atsinda nyine amayeri y'umukino abawukumvisha ariko ikibazo ni mu kibuga kandi koca burya uyu mutoza utumvana abakinnyi be koca ntabwo yumvikana nyine ngo mubwire uti koca iyi kipe turabona yaturushije reka dukore gutya twe turabimenyereye nko kuri APR twarabimubwiye ya sisiteme ya batatu yazanye muri tribune muri vesiteri turamubwira ati ariko koca twebwe reka dukine gakondo APR tuyatake nidukomezaga batatu gukira dushyiramo n'ibindi kuko yaturushije ni abadefanseri abo batatu dufite bari kuri iyo karite yo kuyikina ya batatu reka dusubizemo gakondo tuyatake ngo reka reka ningire koca nzi impamvu nyuma yaho rero abakinnyi twatangiye kujya tuvura tesi koca ko atatwumva mureka ajya akora ibyo ashaka koca ntabwo ari wa mutoza nka Rayon Sports ishaka resiliti ari wa mutoza yakomeza nyuma haniyongeraho no gusezererwa na Bugesera wabonaga ari ibintu bi yakinnye nabyo bisa nk'iyo cyangwa n'ibisa na bya bindi byo nk'abakinnyi mwabifashe gute abakinnyi twaraganiraga nyine buri munsi ikipe ntoya yagutsinda inini ntabwo byaba inshuro ebyiri arere turu akenshi si biba kuri match imwe ya nokawunti ikipe ntoya ikagutungura ariko iyo hari muri turu nk'ikipe nkuru igomba gukora ibintu by'ikipe nkuru ariko umwigisha amahere y'uwo mukino abahereza ni ayahe n'ubundi twese twaravuga ati koca natatwumva n'ubundi ni kwa kundi sebo ni uko si ikibazo cy'abakinnyi bari hasi ntabwo ikibazo n'ubundi abakinnyi bari hasi bareba muri Bugesera abantu bavuga bati reyo batakaje abakinnyi bakomeye ufata Bugesera yose ufate na reyo yose wabanza wenda ni anerija gusa muri reyo abandi bose ba Bugesera muri reyo wabanza muri reyo ngereka nsubira inyuma ntabwo abakinnyi bari babi ngereka nsubira inyuma mo gakeya uriya we wundi bari bamaze kwirukana yarabumvaga nibuze ku buryo uvuga uti wade nibuze uti ngereranyije n'uyu nguyu byari biri munsi ye kuko nabwo bivugwa ko wade nabyo bya ngo ntabwo akunga abakinnyi niba ngo baramutegekaga ahubwo ikibazo wade we yumvikanaga n'abakinnyi bose ntabwo ari bose kuva ku buryo yakwigera nka Pascal akamugira inama ya match ariko hari abakinnyi bakuru baganiraga wade wenda imibanire n'abakinnyi kuko nawe yabaye umukinnyi yaranabivuyemo vuba yarabyumvaga wenda ikibazo cyari kuza ku bushobozi bwo gutoza ku giti cye nyine nk'umutoza gusoma match aho rero niyo bavuga ko ngo mwamutegekeraga ahubwo mwamukamutegeka ibi byo mushaka bikarangira umusaruro nabwo ubuze nyine bitewe no kubona abakinnyi bashobora kuba bikorera ibyo bishakiye hapfa ntabwo twamutegekaga kuko n'ubundi uwo yicazaga yaramwicazaga yagaruka muri forume akamushyiramo nk'umukinnyi uri w'umutitirere koca wade ntabwo yagiraga ibintu byo guhindagura cyane ariko Julien Mete rwose njye ntabwo ari uko wenda yanyanze kuko mu buzima bibaho kudahuza n'umuntu ariko nawe ubona ku rwego rwa Rayon Sports uzi wakiniye mu gitugu ariko se ubu ubona afite abakinnyi bakomeye niyo yabagira yagira nka ujira kuriya yari arahari nk'uko mwatsinze polisi cya gihe bibiri kuri kimwe abantu batabikekaga bakabona cyangwa ya indi ya Francis hari ingingo imwe mwatwaranye cy'amahoro afite bawunana bawujira bahari ntabwo uyu mutoza uvuga tuyakora akantu kuko uravuga uti teori arabibashije
Njye nabonye inama iragira tu ikipe waturangije nyine yadutsinze biba byarangiye. Nyine nago kumutoza ukeneye igikombe nka Leo n'igihe kiba gishize nta gikombe ugomba kuzana umutoza byibuze. Aguhenda ariko ari umutoza nyine ushaka umusaruro. Karite runaka udatinya deriko. Hari undi wigeze kuvuga witwa Pasi yawo nawe birukanye ibye niba navuga ngo ntibyari byibigasobanutse cyangwa se batandukanye. Icyo gihe nabwo Rayon Sports ariko ntabakinnyi meza yari ifite nabyo ni bamanga harya ninde sibwo icyo gihe nairo manga basana na maradenje nubwo icyo gihe utagize amahirwe yo kugira muri ya Pasi yawe ariko yibanya wowe wamubona gute kirya gihe bace nawe ari umutoza mwiza ariko ikibazo abazungu benshi barabeshya abazungu benshi b'abazungu no kumva ngo ni umutoza yaje uko abazungu gusa abazungu kuru ari ukuntu baba badupinga bapinga nyine bapinga abakinnyi bacu ku buryo aza wenda kumva ko wari uwahatari ibyo ashaka abakinnyi batari kubimuha kandi nawe ni ikibazo nawe ubwe nawe ari ikibazo abakinnyi ni ikibazo n'umutoza ni ikibazo byibuze hari ni n'abatozo zise bubaka amazina kubera abakinnyi ari abo bakinnyi amazina byo biri ngombwa abo bari n'abakinnyi babubaka izina kubera umutoza umutoza mwiza azamura abakinnyi kandi ntago nabibonaga kuri n'abakinnyi beza bazamura kutubwira abazungu bakunda kuza kenshi usanga ari ku ruhu nta kintu kiri muri rimwe na rimwe abatoza b'abanyarwanda bo hari uwagutoje witwa Gatera muri AS Kigali hari Ariyerika yaragutojera muri AS Kigali muri Kiyovu Masudi hari hari ingingo gutyo na Seminga Innocenti na Seminga Rwasamanzi barabanye muri Marumanzi hari ababo abanyarwanda bubabona ute mu kuba we na Batista barabanyirika na Mashami ikibazo cy'abatoza bo mu Rwanda wenda batandukaniyeho n'abatoza bavuye hanze yaba abazungu cyangwa abo mu Rwanda reka tuvuge abo mu Rwanda b'iwacu hari ikibazo wagira nyine kimwe cyonyine no gutoza barabizi kuganiriza umukinnyi barabizi kuko akenshi baba bazi situasiyo arimo ariko mu Rwanda haba ikintu cyitwa mu nyangire icyo gituma batoza nyine wenda b'abanyarwanda niba ari inshuti n'uyu nguyu mutarakoranye neza afite ukuntu ari bumubwire nawe ubigenderemo kandi atakigutoza nyine abatoza b'abanyarwanda kenshi baraganira cyane bagira ikintu cyo kwangirana abakinnyi ubwo rero hakenewe abazungu ese ubwo boni apana abazungu ni abatoza bacu nyine kuko ari beza babireke ese ubwo boni ibyo ngibyo byo kuvuga ngo ntagire umuntu uza avuza n'amagambo ako kantu uri kukita mu nyangire nihari igihe tuvuge wenda nko kukurokita boneri ndamushaka ndi umutoza w'umunyarwanda ariko nanjye burya situasiyo ya boneri niyo yanjye burya iyo yari ayatariye nanjye hari igihe ndarantariye ariko kuko ngiye gutoza ikipe bajye bamba boneri yakabonye agashyarika boneri niba muhe ebyiri yankabukiye 200 ubundi nkamushyira mu ikipe njye ntabwo bizashoboka nawe njyewe mu make akaba yanjye ebyiri deja mu Rwanda nta mukinnyi uhembwa menshi nk'umutoza ntabwo ndabibona umutoza wenda ahembwa imwe n'igice hafi ya bose cyangwa ebyiri bose ntabwo ari hafi ya bose nta mukino yageze kuko hari n'umutoza wigeze kubimbwira ngo ngo akopete uri igisambu igisambu ati wamvunguriyeho ko akamubwire wowe ejo bundi wanyerekaga inzu yawe igiye kuzura ibyo ubura njyewe ntaje naho njye nzayitereka njye naho mfite na duke mbonye ko wasabiye udufaranga tugaragara yarangira utuba reka tuzareba ubutaha reka gukanura akavuga iki abatoza ntujya wowe yabo nibo babi se wamugane arakwereka inzu ye wowe nkawe yaba ati nawe ugenda ugura akabanza reka nkugire inama agenda ibyo ngibyo nzaba icyenyi ugura akabanza nawe ugira umugore n'abana bagira aho baba arashaka gusaba n'ibyo ikibazo abazungu bo niyo yaba abishye ariko afite ukuntu akuganiriza waba ukina waba udakina afite ukuntu akwemvita akakubwira ati mbere y'imyitozo iminota 30 ze tuganire wenda ukamubwira situasiyo irimo ibibazo bituma udatanga umusaruro uko abishaka ibibazo bimaze iminsi urimo ariko mu Rwanda
biba gake nta mutoza ruhande abajya guteranya nakwereke ko ari umutoza akwangisha nabandi mu mvugo ya nyayo babyita guca nuko mu Rwanda yo umunakwanze nabandi abanda guteranya nabo akavuga ati ngo Bonheur se wamushobora wowe ubwo nawe akababigendeyeho nubwo wabibwiye akazi uyu munsi udafite ikipe umutoza akubwiye ati turi ikipe runaka ndakuzana ngiye kuguha umwanya mfite ikipe iraduha miliyoni eshanu uratwara eshatu ntwara ebyiri ntabwo wakwemera nashaka izamuze eshatu zanjye njyenyine nta kibazo kubera ko nashaka zakwita igisambo nta kibazo kubera ko ukambwire ejo n'ejo bundi koca yagenda nawe wagenda n'umuramu kumuhaye wenda izo miliyoni zawe ebyiri ejo bagahita bamwirukana ejo bagahita bamwirukana ninde uzaguha agaciro uzaza nawe uzamuha kandi uzabara ariko hari bagenzi bawe bo bavuga bati ndemera mpebenya atange wenda uzana ngewe uko byagenda wenda ushaka ayo mafaranga yanjye uko byacamo ntabwo ari nge wayaguha ngewe ushobora kuza ukambwira ati bone tugiye gusinyisha imyaka ibiri urashaka zingahe ntabwo wenda ngewe ku giti cyanjye ndashaka miliyoni icumi kambwira uti rero ngewe mfite ukuntu nabona cumi n'eshatu ibyifuzo byawe ugenda adakwishakiramo cumi n'eshatu wowe baguha kontaro iriho cumi n'eshanu cumi n'eshatu wowe usinye icumi zawe upfa kuzibona ibyo nta kibazo ariko turavuganye ngo mu icumi uramwe ngo mpamo eshatu ifaranga ryawe wafashe mbese ntirifunguye ntabwo watekereje wapangiye ngewe ndibona mbawe mbona ryanduje rigomba kugenda rirushye naryo umutoza arahembwa ngewe batuka bakanguruka uriya mwamuzaniye iki kandi batazi ko no mu mafaranga kandi wenda ari nacyo kikubabaje nako gahinda wenda nashobora gukora iki none umutoza niwe wayariye wenda ari mu Rwanda ngewe mfite egisperiyanse cyane ku batoza ariko uko biri kose mu Rwanda abakinnyi turaganira abanyamupira baraganira ibyo bintu bikunda kubaho njya mbyumva ntabwo ngewe birambaho ngo umuntu ngo ambwire uti wamayananga ngewe ndabyumva nk'uko ubyumva ariko mu Rwanda habeho kuganiriza cyane abakinnyi no kubafasha no mu buzima busanzwe atari iby'umupira ikipe ije kukugisha inama rero iti Bonheur reka mugisha inama wenda tuvuge nk'iyihera hariya uruhu rubavu harya nka etenseri ikaba ifite ubushobozi ikavuga iti Bonheur wenda umwana wacu anayikunda ese Bonheur ko dufite umutoza w'umunyarwanda n'uw'umuzungu cyangwa n'undi mu kindi gihugu kitari cy'u Rwanda n'umutoza w'umunyarwanda bose ari batatu bari ku meza duhite mundi njye nahitamo umunyarwanda uzi iby'iyo kipe kuko amakipe yo mu Rwanda yaba afite ubushobozi yayabaka amafaranga yayaka abakinnyi ati ntawe uzahati adatanzaye ubwo azikinira kuko abenshi ntibabanduza n'abakinnyi badashoboye kuko umukinnyi ushoboye ni amafaranga umuryango nayo ariko wawundi udashoboye kugira ngo byonyine umugeze aho ngaho niyo batamuha rekirite mahara yabanza kuguha ngo ati ngiye shakisha ukuntu ndebera ku ruhande wakire risake n'ubutiyizeye ujyana niwe wabatoza nyine yagenda ahantu hose amutwaye mu gihe uri guhiha ibikano ushakira ndabunywa ka fanta ugura amayinite hanyuma bone utandukanye rero na Rayon Sport ubwo sindayisohokamo turaje tukubaza icyerekezo ariko banza utubwire Rayon Sport ubanye nayo mu bakinnyi yagiye igura wasiguye igira iyihe nama ni ikipe wabanye nayo takoze neza arawe yakoze neza ni ikipe bavuga ngo kugira ngo dusohoke rero ubuyobozi hari icyo ubushinja mu bijyanye n'imyaka itatu yawe uretse abo batoza nyine bagiye wowe nka Bonheur nk'umukinnyi nubwo wenda mutandukanye hari icyo ubushinja utubwize ukuri njyange byabanje kunonda sezo ya mbere izindi sezo zose rwose nta kintu mbashinja noneho angenerali uko bayoboye ikipe n'uko bafata abakinnyi n'uko bashaka intsinzi ubona biri mu murongo nyine wowe bavuga guti muri iyo myaka itatu bakaba bishimye wenda uvuga uti hari igikombe makuye cyakuye ariko cy'amahoro cyakuye cy'amahoro cyo naracyakuye imyaka itatu ngewe ariko wenda cya shampiyona reka tuvuge cya shampiyona nta mukinnyi cyangwa ikipe nka Rayon Sport cya APR byose urumva na mbere ya shampiyona bavuga ko intego ari igikombe
wende bindi biza guhinduka bitewe na resultat ariko na kipe bidashaka igikombe muri izi zikomeye mu Rwanda. Ukuntu rero nge nabanye n'ubuyobozi wenda nge uko nabanye nabwo siko abandi babanye nabwo. Nawe ku giti cyane. Nge ku giti cyane ubuyobozi twabanye neza turinze dutandukana nta kibazo tugiranye. Ibyo gutegura match buri komite ifite ukuntu yategura match cyangwa abayobozi bafite ukuntu bategura match n'abakinnyi bafite ukuntu ubwo bayitegurira. Ibyo bijyanye na match n'ibikigo icyugombwa wakibonye ndumva igisigaye bari ikibazo cyawe. Mutangaza bise ko yambwiye ko ngo hari igihe ngo byarwa tubyaye wabo wabimereye nabo byotse igitutu timuri ku wini naho ngaho mu imbere izamu mwaba bitubajije rwose wini ni imbere izamu kandi giye nshaka gukitinga ko nishinde muri mu biki mwahagaze neza buriya ngo hari akantu wabaga busezeranye n'ubuyobozi bivuga buti nurangiza udatsindwa igitego turagutambika akantu. Urumva ko nari maze nyine imikino myinshi nakina yandi nababwiye 25 urumva nge nakundaga kuburana na ba Abdul mbabwira ati mwerega muri abatitireri mwe makosa yose muri bukore ejo bazagusubizamo cyangwa ngiye kubera ko nyikishakisha nshaka gufatisha iyo kinagiyemo n'undi cyagiyemo baba babona natandukaniro bari bumvanemo ibyo by'amafaranga byaje nyuma ariko byaje gute byari bimeze bite undi nabyo bituma impamvu nuko urumva ko nk'umukinnyi wari umaze igihe adakina kandi mu izamu byaje nka motivation ngewe hari umuyobozi wamamagara ngo ati hari umugabo ngiye kuguhuza nawe buri match azajya guha 100,000 nidutsinda nta gitego watsinzwe nidutsinda wagitsinzwe ni 50,000 iyo ni prime ku giti cye n'ibindi perezida yankuriraga ku ruhande ngewe buri match nyine ugasanga match twatsinze nakoze clean sheet bari ndi bukuremo nka 300 bika ku motive bika motive rero wari ufite ukuri ko Abdul mitima bariya nyine bari abatitireri kandi urabona ko abantu kugira ngo kandi ba Adolphe cyangwa abandi twakinanye urumva nka Abdul cyangwa mitima umuntu umaze igihe akina yakoze ikosa hari ukuntu witinya nyine ugatinya kubimubwira kandi njyewe niyo waba wenda uri ve cyangwa mere mu mpamagazi imbere rimwe muri kunshungira nyine defense ikosa ryawe nari kugura kuko aho ngaho turi mu kazi twese ukozi yo kuje nawe ukwawe kuba kwaje primi ije nanjye iyanjye iba yaje nyine iyo mutsinze match nibwo yabibabwiye arababwira ati njya kujyana undi muzamu utavuga ntatunga uvugwa ibindi byo kumenya uko avuga nkabimubwira nyuma ariko byibuze avuga aho kujyana undi muzamu w'ikiragi ikosa rirabaye sawa nta kibazo ku kibuga nta rurimi rwo gutereta na rurimi ngo turatereta urabona ngo ari gukina kuri wapi kuko nanjye ndi bukore ikosa ukanyataka nanjye urarikora nkwatake ariko muri rwa rwego rutari mu rwango rwo gushaka icyatuma nyine wa mugani hari abantu babonaga bakavuga bati ntabwo ni rimwe ni disipurine burya ni ikisazi kiri aho ngaho uriyo kigurukana sinzi niba mutumva igisobanuro cyabyo aravuga ati mwebwe rwatubyaye muri ba titireri n'ubundi iyo kigiyemo ari igihe usare bagiyeho none murakora amakosa mbihorere kandi ari utanga igitego no muri vesiteri twigeze gushwana hari habaye iki kuri ya match ngira ngo ya polisi mu cy'amahoro returu njye biba bitatu kuri bibiri kandi twe twabanje bibiri kwishyuramo kimwe tuhita dutsinda ikindi baza kutwishyura ikindi muhajiri kandi icyo gihe muri vesiteri bose nyine baracecetse nta muntu ushaka kuvuga ikosa ry'undi bigera ngenda vuba rero ngewe reka mbwize ukuri reka tubwizanye ukuri kuko turi abakinnyi ntago hano hari abakinnyi bazajya bakora amakosa muhite mubataka direct hari n'abandi bayakora mukaceceka mukaryumaho ngiye kuri njye ntago ari gutyo bizagenda reka mbabwize ukuri niba Abdul wowe utsindisha umukinnyi watsindishwa bimubwira uti mwe iminsi ntago umeze neza agira ukuntu uhinduka udufashe akakugira inama kuki weho yatsindisha wowe ntubimubwire Abdul mwe iminsi ntago uri kudufasha ushaka ikintu uhinduka zamura urwego rwawe rwose turaserera ako kanya ariko nyuma ukabimubwira nyine yarambwiye ntukambwire nka kuriya mubare abakinnyi igihe mukuru ujya umpamagara umbwire ndavuga ati sori
nanamusabira imbabazi ariko nawe Bonner nanjye waravuze uti nanjye ndi Bonner ariko ndi ariko reka mubwire nyine ari abantu banga kubwirirwa mu ruhame kandi bacawe nanjye nuko ushaka kumbwira ikosa ryanjye rwose wanayambwira amakosa yose turi kumwe turi babiri apana kujya kubambwira mu bantu utaruyazi akayamira batubyara kubwira ati yego nshaka kuba ntakinye neza ariko ukabimbwira mu gikari ati nacyabwaye cyangwa yaje kubwira ngo nakinye i Burayi ibyo Burayi yarabikangije kandi turi kumwe kandi turi mu kazi muricaranye ikigali turi mu kazi hano i Kigali ubwo n'ujya i Burayi nyine uri umuporofesiyoneri hari ibyo uri kubanjye ntazi ariko ibyo turi kubona twese Bonner kuri wowe nta mukinnyi wakora ikosa ngo ntumubwire nkuko nanjye urimbwira irabaro wari gusohoka wabimbwiye ariko nanjye nubikora hari ikosa nakubwira ndarikubwira ariko se si byo kuko twese turi mu kazi apana gutinya ndabona umuajenti wenda mushakira ikipe mva ko ntijya ngira rero usoje muri Rayon Sports Lizi Leta bamaze kwigwa Lizi Leta ntabwo barayima ariko bamaze kuba mu cyose nayishakira ubu ngubu kuko ikipe yamaze no kuyipostinga biri ahantu hose igihe cyose nayishakira nayibona amakuru se yagushyiraga muri APR Football Club hari ibiganiro byabaye nta biganiro byabaye ubu se APR ubundi APR yagushaka akagira umuntu ubimenya ko mubimenya nyuma byarangiye yakwiroturuva bamaze bicaye ku cyicaro rero kubyumva kuriya nanjye niko mbyumva ibyo byo kuvuga ngo hari umuntu ngo twabanye igisenyi ngo wari perezida wanjye aha aranzi ku giti cye ntuye muragana nk'inshuti turaganira bisanzwe nk'umuntu nyine wigeze kuba perezida wanjye ariko nta hantu bihuriye njye si nta nubwo nifuza kuzajya muri APR cyangwa kujyamo ari uko wambwiye ngo hari umuntu ngo wakuzanye kubera ko ari inshuti kubera ko yakube niba abona ko ngiye merita kujya muri APR bazaguhamagara mu cyerekezo kiganiro ariko niba hari uko bizagenda kugira ngo amfashe kuhajya kubera ko wenda tuziranye uri kumva ko nzaba ngiyeyo nta bushobozi mfitemo n'ubundi ni ukuba ngiyeyo kuranze umukinnyi wagiyeyo gutyo na sinzi ko nabafashwe aho ngaho ugiye muri ibyo ntiwabura ikipe ntabwo udahihibikanye ngo cyangwa ugira abaguhihibikanira ko twigeze kushyiramo n'utwo dutekenike ku mano yanjye nizeye kuva mbere hose uzabaze n'urusizi nasinye imyaka ibiri na makumyabiri amezi atanu cyangwa ane kubera ko njye nakinnye wagiye mu kibuga nagiye mu kibuga uko biri kose uwambona mu kibuga yavuga ati uriya muntu hari imana afite urumva ntabwo bufite bwo kuzakina muri izo za Rutsiro se za Rusizi mbese mu ntara ukava i Kigali kuko ubu ngubu yari amahirwe yo kuba waruje i Kigali ari naho abakinnyi bakunda kuvuga bati aha niho umuntu agaragarira umupira nyine akenshi ukinirwa i Kigali kuko ubirebye abakinnyi bari mu makipe y'igihugu benshi bari baturuka mu makipe y'i Kigali ariko nanone kuva i Kigali wicaye utabanza n'ikipe wenda iyo Rutsiro cyangwa tuvuge sanirayize ugahura n'ikipe wa muntu nyine ukwemera cyangwa ugufana nk'umukinnyi nyine uvuga ati ndakwemera kabisa urarizi mugahura ari gukina uri kuri benshi utekereza ko aba akikwemera se wapi n'umutoza kwemera Kigali ubone mu kibuga benshi nicaye wajya mu ntara najya mu ntara nkakina ugafata make ataha ugafata make ataha n'umusaruro uta kandi ndi no gukina buriya mu kibuga ibintu aba ari ibintu bibiri ubona amafaranga wenda ngo ubafashe kubaho ariko se utunga umuryango ibaze uri mu mafaranga ntukina ntuyabona ntunakina byibuze bonamo kimwe uyabure ariko uri ahantu ukina kuko mbere yo kugira umupira akazi umupira twabaraho kuwukunda tuwukinira ubuntu niyo mpamvu tubona ku masitade nta prime nta mushahara ukatubona muri ibi by'agaciro ukatubona nta prime nuko waza saa saba mace ya saa saba utayiheruka nuko ubanza kubikunda noneho muri bya bindi ukunda ntabyo uri kubona nturi gukina n'aya mafaranga ushakamo nturi kuyabona njyewe rero ubu ngubu niba naratekereje nkava muri Ayisi Kigali nkagira Rusizi ngiye gushaka gukina ntaho utajya ntaho najya kubera iki mfite n'umuryango ubu ngubu hari abana ubu ngubu mfite abana babiri mfite umudamu urumva
uko biri kose akazi nakora kose ka open kuri buri kipi ya ryo yose cyane ni uya bizamutse ni uya bizamutse yamushaka kose bagaragara none se bone nta bintu wiyiziho mu rwego rwo kwihuza bwo kwisanisha n'aya makipe yo mu Rwanda n'imikorere y'amakipe yo mu Rwanda usabwa guhindura niba ariko ndabivuge kugira ngo wenda ubane nayo neza niba ariko ndibubivuge bya bindi bavuga bati boneri tumushinje ibi n'ibi ukavuga uti ndaje mbihindure nubwo wenda rimwe na rimwe mba ndekarama n'uburenganzira bwanjye cyangwa rimwe na rimwe mba ngaragaza duruwa zanjye ariko ngiye kubihindura kugira ngo nkomeze kariyeri kuko uravuga uti n'umuryango ndawutunze hari igihe biba ngombwa ko hari ibyo wisakrifiya mu rwego rwo kugira ngo ukomeze utunge umuryango wumva njyewe ubungubu unzika umwaka washize ubungubu sikomeze ubungubu ndi umugabo nyine ufite inshingano ufite ibintu agomba gukora ubungubu ntabwo na ingaruka zose zambongeye ntabwo zambongeye nyine nk'uko byari biho byari ibyo bihungabanya n'umuryango ubungubu hari ibyo ngomba gukora nyine kugira ngo inyungu ndi bubone n'umuryango wanjye uyibone hari ibyo nakora ingaruka nabona n'umuryango wanjye bikazigira bikaba bibi cyane rero ntabwo bivuze ko wenda nahinduka kubera abantu ngo guhindura ibi hindura ibi oya njye nahinduka ku giti cyanjye kuko nshaka guhinduka kuko akenshi abo ngabo bose ntabwo nzagenda mubwira uti urabibona ko nahindutse oya njye nzahinduka ku giti cyanjye ku makosa nzi mfite kuko buri muntu avuze amakosa ye niyo bakubwira ngo ukora ibi n'ibi n'ibi uba ubizi ko ukora amakosa ngomba kuyahindura gutya na gutya hari n'amakosa ukora bitewe na situwasiyo urimo ariko bone ubwo kuba ufite umuryango ubu ni iki byakwigishije bishobora gutuma boneri yatandukana n'uwo mu busore kiri umwana kurumva imvugo rero ni dasi byaravuze rero ni hari igihe boneri abantu bavugaga bati boneri wenda abantu bashobora kumugira inama ntiyumve ibi n'ibi n'ibi abantu ugasanga wenda bishobora kuba ari byo cyangwa atari byo boneri uba ufite umuryango ni boneri umeze gute ufite izihe ntumbero n'imitekerereze njyewe ubungubu intego zanjye ni ugukora nkiteza imbere nkateza umuryango wanjye imbere nkatuma hari uko ugaragara nyine mu bantu nyine ukagaragara neza ko ari umuryango ufite gahunda rero ibintu by'ikigare byo kumbona ko ikigare kitagira ikintu kinyungura gurupe itagira ikintu inyungura ngo wenda ngo iremera ngo kwa rando wahiye ngo tugende ubu ntabwo njye bikimbaho hari ibintu nyine nagikora bya gisore byinshi abari gukururagamo barahari benshi kandi wenda banafite n'akantu bikaba ngombwa ko utwarwa wenda n'ako kantu bafite ukaba kakagukurura none se abo bantu kuva kera bamariye iki se ntacyo biba kugirango ni umupira ubu ngubu ni ku kibuga n'akazi no mu rugo n'abana bawe umwaka ugiye gushira ari ibyo ngibyo nibereye ese umwe afite imyaka ingahe umwana mukuru wenda bo bangana gute nabyo umwana mukuru afite imyaka itatu mbone afite amezi ane abantu batajya kubaza ati boneri mutubwire mutubarize ati boneri afite umuntu yawe munyezamu yemera haba mu Rwanda cyangwa abakera abubu cyangwa abakera njyewe umuzamu wanjye namukubwiye ni uko bambwiye ngo turasa njya kumureba nyine hashize nk'imyaka itanu mu Rwanda mu Rwanda ho ibihe byose byabanje bizakurikira ntabwo mbizi ariko njye nemera kwizera Olivier uriya wundi bavugaga wo ni wowe se Denis yaku hagati y'abakame na ndore ariko urumva wemera oya wemera ndetse muri abo ya nabyo ntibyabura reka bonerere bonerere isabura gusesengura hagati y'abo bantu abo babiri wemera kame na ndore njye nemera Olivier nta n'umwe abo bandi kuko n'ubundi nababonye na Olivier arimo ntabwo njye nigeze ngira twaranakinanye bakame bonerere ndakubaza kandi kuri utwo twa mutanga zajya tamare na akadime njyayo n'inde muzamubona urufundi uvuga uti uyu niwe uri hejuru nagumiranye uyu niwe wayifasha kadebe hanyuma none umwataka we bonera uvuga uti uyu mupfura muheto yongeraga imbere y'izamu iyo twahuraga yabaga ngoye mfite ubwoba ko yatsinze igitego araje icyaboneka biragenda bite
nkatakaze kuburyo na defense yawe ibwirutse ni muri top 7 ikihagere ni cyane cyinjira muri box n'igitego cyane n'umwe yatera ubutinya ngo ushote amajoti ne chabarara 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 kuwagana cyane okay aha mu defense rwo kwagaza imbere wemera ninde uri muri ax uvuga uti kabisa muri badefense baratugaga barwatubyaye twira rwatubyaye nubwo amucyahaga ubwo nabaga mbizi ko amucyahaga nabaga mwibutsa no kumwibutsa ariko kumwibutsa na kubera ukuntu bamwiruka munavuga ntago ijwi riza gahora n'ubu babonye ari muri tribune uri muri mu kibuga bajya ngo muri gushaka ubatoza bose bagutoje wowe wemera hano mu Rwanda ubu ni coach wanjye rwose aho naba ndi hose adiri kumwe nawe n'ubwo tubwambye mfite mbafite abatoza babiri w'imbere ni wabazamu oya oya cyabagaridiye twatubwiye ko umutoza mukuru ari uhitamo coach Musa wabagaridiye gatera Musa wabagaridiye ni bottom toma igiro aragutoje yamutoje muri Kigali si ibyo se twagushima rero ubwo amakipe arabyumva kuva ku ikipe ya mbere ikiza aho mbonera bera kaga ikipe ya mbere yitwa peri kugeza kuri izi za fiziyo na za rutsiro zishaka kuza mu cyiciro cya mbere mbonera iyo uze ko ari tayari ahakina amafaranga ahembwa agatumije mu gisambo kashi nacyo tukigaruke apana konte ngosheke yewe tuganira ubundi ya niba yafite abo makenya ubu za peri na rero na polisi ni bazikina ko zitanga sheke ariko mbone tujya gusoza oya uretse Leonida uvuze ibintu bya kashi uranyibutsa ngo hari kashi Rayon Sports yigeze kuguha ibinyanza urazizana ntibarazisubije yabarahise wigira muri Kiyovu byagenze bite tubari turi mu isonga ni njye muntu wa mbere yavugishije uwo munsi ihita iduha 500 ituma 500 uko na Mustafa na Basavio baje bankurikira iduha 500 buri mukinyira vati twari twumvikanye 2,500,000 mwese muranganya nabyo kuvangura ngo rituyure umushahara n'umwe na 2,500,000 ndabyibuka na 2,200,000 ariko tubahaye izi sensa z'imbanziriza amasezerano kugira ngo hatazagira indi kipe musinyira yego ndazifashe ewana kuko ni n'amafaranga menshi nari mfashe bwa mbere nyafashe ari kashi kuko nanahuraga n'umuntu bisanzwe navuye uyu muntu aje kunyica ahindura inzira reba mu isonga wayafatiye Nyanza twayafatiye hari Kimironko hano Kigali no mu isonga twabagaho fureshi dufunga ibyumba ariko najyaga no mu kibuga muri tizi nibuka ko amafaranga nayasize ukazamuka uturekanye ko uturekanye ariko wari wasize ku isonga aho mwaka mu cyumba niho nari nyafite nagera mu cyumba nkafungura akabati nkareba ko akirimo nkafunga nkagaruka mu kibuga nkabuza amahoro byaka ese nta muntu wo kwizera ese gatatu ubwire uko ndetse ababyeyi igisenyi kandi umva yabana munigira mere nawe yari amaze igihe arwaye nawe uramukemanga reka nawe utakemangwa wayamuhakaye ikajya kuyakoresha ntabwo nyine ayo mahirwe njye nagize yo kubambana nabo ku buryo nabizera ku buryo n'igihumbi ngo nakimuha wapi rero ayo mafaranga nyiyafata baza kudutangariza igihe cyo kujya i Nyanza tugeze twakoze ukwezi kwa mbere ukwa kabiri ariko mwereka perezida nkamwereka urupapuro nkambwira ati ariko perezida itariki yanjye wampaye yarageze kandi wari wambwiye ko nifata imodoka nzi Nyanza uzahita uyamera haburaga ebyiri ariko nkabona Savio aje muri mu cyumba yaguze godiyo nshyashya mashini kandi ahange ngewe iza senkisi zari zarashize mfite imihari mfite imijinya batanu abantu turi kumwe n'ubundi bafite amafaranga njye nawe mfite n'aba kevi ba sefu njye ndabyibuka nasigaye ari njyewe na meya na masita tutayabonye bambibwiye ko cya senunga kuko n'ubundi niwe wadutozaga mu isonga yari yagiye muri Kiyovu rero nubwo yateye koca ngende muri sitasiyo itameze fureshi ndetse wamfashe iki arabinsobanuza ndabimusobanurira byose mwerekana rwa rupapuro twanditse
ko twasinye amasezerano ngenda babwira utireka nta kibazo tuyasinye ariko ngiye mu nyandikire mu ntereho na kashe ko ari amafaranga mu nsigayemo ni itariki nigeriri niyi ntemerewe kwigira handi ariko kubera ko bumvaga ko ari ikipe ikomeye kandi mvuye mu isonga n'ahandi ntabitekereza ndabyuka mu cyumweru cya nyuma cya champion iri butangire nibwo nari ndi kuvugana na Seninga ndabimusobanura byose none bibi ntabwo nari kwishyuza ariko twakinye imaca mikare bashiramo bakame igice cya kabiri bashiramo bashunga kandi aribwo nanjye nari nyiza bihita bibinandara ntabwo nitaga ku mafaranga nawe wumvaga ati bakame ubwo ari mukuru azajya akina maci zimwe zimwe nanjye nyine mbona na maci mikare simukinye ariko hano hantu menya bikomeye mpita negera masopa ni umutoza watozaga abazamu ndabimubwira ntabwo ati koci urabona nyinyesezo yose mu isonga mwanza nyana nzi ko wenda nzajya nabona umwanya wo gusimbura nawe ndabona nawe ubona urumva koca wowe ngiriye inama kuko sinari bwegere sositene niwe nari nahasanze ngo mubwire uti koca ngira inama ko sositene nari mubwiye arambwira uti wowe uracyari umwana boneri cara wigire kuri bakame isaha n'isaha uzagira ute uzajyamo ndamureka ariko njya kuri wowe abazamu arambwira uti boneri rero ngiye sinakugira inama ufite ahantu uri bujye ugakina sinakugira inama yo kuguma hano kuko reyo ni ikipe nkuru ishyiraho puresha uracyari mutoya reka ubanze ushaka ahantu ho gukina nibwo rero nabibwiraga koca Seninga namanutse i Kigali nje kubonana na Kiyovu impereza amafaranga mpita nsubira i Nyanza kuko naje mu gitondo nyuma ya saa sita njya muri tize za reyo ariko ngira imana na perezida yari yaje kuko mbere yuko azayazaga kudusura kuri lokale mbere yuko nakenyereyeho se nafite angahe bari bamaye miliyoni ebyiri na magana atanu barambwiye ati magana atanu uzayasubiza urabamenya ibanga ryo rero yaguhaye bayagusubiza yayandi kuko niyo Seninga yansabiye uti abo bamuhaga namwe muyamwohereze kugira aze rero njya muri tize mfite za senkisa n'isogisi ndagenda muri imyitozo koca ararangiza perezida yari gacinyaje kutuganiriza ariko siyo se nk'isikwirwa mu isogisi yari yahibyingishije fimbo imva yafashe biriya bisogisi by'abakinnyi abakweduka nta kintu kitarumva perezida rero amushyira ku ruhande ndamubwira ati ikibazo cyanjye rero narakikubwiye mbona murabyirengagije ubu narinje ngo dukemure ikibazo nigendere ntiyarumvaga ko izo senkisa nta hantu nazikura tizana yacu ahita avuga ati ngo uzana ayo twagusubije twaguhaye twaguhaye ugende manuka mu isogisi nyakuramo nyamuhereza ababonye mfite amafaranga aravuze uti uti se twe twarakugurije ubwo niba twarakugurije uratwungukira warayaha wariyaha watojwe aha amafaranga genda nyine n'abatoza baguhe n'ibiryo wariye ubuteranye byose uyazane amafaranga baguhe ibyangombwa byawe wigendere ava rero ngenda abona ko nari mfite confidence yuko nakuriye no muri ferwafa vati cyaba cyose bazandenganura mfite uru rupapuro nta n'uwamenya ukuntu navuye i Nyanza nayo yasenyutse nawe wowe ntayo nabaye kuko nyuma barambwiye uti ngo wesiji wa kiyovu oya buretse yakuyemo barayanga wayakuyemo barayanga yambwiye ati ibyo kurya wariya ha imyitozo wafashe aha akakanya ubutude imyenda yari wambaye rero nibwo nahise ngenda nta muntu wo muri rero wamenye uko nagiye ariko muranasaga yuko savio nawe bari kumuburana bari nibwo twaburanaga rero hari umu wesiji washatse kundira izo senkisa arambwira uti ngo zana za senkisa kuko ukuntu ferwafa yabiciye wa kiyovu ukuntu ferwafa yabiciye yaravuze iti wowe urashaka gukina muri kiyovu savio wowe urashaka gukina muri reyo jya muri reyo n'undi agume muri kiyovu ya senkisa y'indezo ntabwo agwa kiyovu arahurira na mboni ntabwo ibyo by'amafaranga babivugaga muri ferwafa bavuga ngo wese najya bacaka si dusohotse tukiri mu marembo barambwira ngo maze za senkisa nzeye bareye rero
Mitangi batawe ndewe naga ariko numvise bavuga mu rubanza ko buri mukenyi ajya mu kipe ashaka. Niba ariko bavuze ngo dusubize zera semise akatujye kubibaza. Bivuze aravuga ati ah tugenda kandi by'igisenyi ni ibisambo ntacyo nabyumvisha ku mafaranga. Kuva icyo gihe rero nibwo natandukanye na Reyo nongera kuyisubira mu ijoro none. Wakoze cyane rwose, reka tugushime uraturiye no gushimira Coach Baptiste kuko bwabiri tujya mu isonga tuva mu isonga tujya muri Reyo niwe warangiye niwe wari wandanze narongera nakwanga. Ikintu kinangaza ni ukuntu tutanavugana mvugisha umucoca mbona umeze gute ujye wibuka unasengesha koca ariko byarakunaniye ariko ndasenga ariko hari igihe ncika intege ibyo ndi gusengera iyo bitari kubona ako kanya. Ikiremwamuntu cyose gicika intege ukabasa Imana kubera iki ujya unyuzamo ukajya gusengera kuki byakwizera Olivier bijya muri Arabia njye ngasigara mu Rwanda. Hari igihe uba uri muri situwasiyo ukabona abantu bameze neza kigiye masegonde nawe uzi urwego rwawe cyane hari igihe usenga ugacika intege ntacika intege yavuga ati kuko hari igihe nabyukaga buri gihe saa cyenda z'ijoro kuko barambwira ati amasengesho burya y'ijoro ayiruka n'imana yongerayo ayiruka muba muri bake kuko babasha kubyuka bagasenga ni bake imana ibitegereje abo bake bagiye kubyuka bigo mu bitose reve ya saa cyenda igasona mbyuka senga nkabona n'ibyaha abana barashoboka ko amasengesho yanjye ariko atejejwe atagera hejuru nzashaka ukuntu iryo kuva muri siporo uza muri Reyo ngo ntiwari warisenzera ikagerayo ryagezeyo ibyo ntibyo gutwara icy'amahoro uri kubanzamo muri Reyo. Reka musabe kuba nje mu iki cyaro mbabara sinzajya kuko benshi barambwiraga muri siporo bapfiragayo ujyayo ntuveyo abantu bageze mu cyaro franga yaho barunanira mfasha sindagira unanira yagize ngo avuye imana rero yaramfashije buri gihe ibikora iyo nacitse intege none rero naganire n'inkareshya kiganire urumva wacitse intege rero haguruka nida nabone n'imyitozo myinshi wagane na bone reka tuzamushake undi munsi tugiye kuganira sitore zisanzwe ko bone yazi kuganira busanzwe tugiye kuganira ariko ubwo amakipe arabayumva abayumva ko bone yari reka tuzashake undi munsi wa boneri ariko wa gatandatu tugiye kwitaba sitore itangazaje nini gisambo yagushakira ikipe ariko se wone yakora nk'ibyo byatangaza yamutangazaje yamusaba arawe yafataho nyine nk'umu ajenti kuko umu ajenti ntabwo ari uko ufite ibyangombwa umuntu ashobora no kugukonekita n'ahantu gusa akakubwira ati wowe mbonera icyo ushaka ni uko ayo wumvikanye n'ikipe yaguhayeho niba ari ukukugurira niba ku giti cyanjye ari njye mutekereje uti wamfashije takira ntakuye mu mufuka ariko uyansabye nta ntago mbonera usuhuriza umushuti wanjye ngo yaje mu biruhuko kwizera nanjye hari umucuti wanjye ndamubwira mugiye kwamamaza umucuti wanjye w'umucuti wanjye mbone rero tukatashaka undi munsi tujye kwitera sitore zisanzwe mbone urakoze cyane.